Hanyuma ndizera ko muhari rero kugira ngo muze kubana natwe kuri 0782335659 hamwe na 0737609696. Hanyuma uyu munsi rwose turaza kwisanzura, nta bintu byinshi cyane usibye kugenda dushyiramo abafatanyabikorwa, ariko ubundi umuziki ugomba kuba uhari kuko abantu badusabye kenshi. Nzinzi wanzigiye, nta kundi nabigenza rwose, uyu munsi ndamuha rugari ku buryo, kuko ni umwe mu bantu icyo nzi cyo ashobora gutarama n'amasaha 10 nta kibazo afite. Bwakeye, Nzinzi. Ndaho, ndaho. Reka numve ko ntakutaye mu bishanga, ariko aho Ahangaha rwose. Aha, aho ni neza rwose. Ndakumva cyane. Umeze ute se? Meze neza kandi urabibona ko nkeye. Uzi ko akavura gowe rwose nta kintu kagutwara. Oya, ntago naborewe. Ubushyuhe se ni kwa kundi? Ndashyushye byo. Buva hahandi. Urabyumva cyane. Yego, hanyuma rero abantu bari bagukumbuye cyane. Ejo bundi waraje, uravuga uti: "Reka ndebe ukuntu na bakubita akantu ko kubabipa cyangwa se akantu ko kubumvisha ko nzaba mpari." Ariko noneho uyu munsi ngira ngo turabana amasaha menshi. Oya, najenje rwose. Ngira ngo duheruka guterana kera cyangwa se duheruka guhurira hano kuri radiyo kera, tuganira igihe kinini. Abantu bakeneye kuza kubaza ibibazo byinshi Nzinzi, bavuga bati: "Nzinzi umuntu twumva ko atabona ariko ubuhanga akaba bwikwije." Ibyo byose biraza kuba bibumbiye muri iki kiganiro, ubuzima bwa Nzinzi, ariko umuziki wo uraba mwinshi, ibyo bakuziho. Ni ugutarama, ni ugutarama. Ariko umeze neza, nta kibazo rwose. Meze neza pe. Ku bantu batakureba, agashati keza k'umweru k'amawayiti, kibuguto, inyogosho nziza zagezweho. Rwose hasi ho wenda niho ntari nitegereje Oya, neza cyane. Naho ni uko. Naho ni white. Urumva nibyo abo bita complete se. Hanyuma reka ubwo mbere yuko tuza kwakira abantu bakwakira, ubanze nabo bakire wa mugani. Reka nanjye mbakire. Ahubwo rero. Ahubwo rero aha, aha. Afroz. Ndumva Afroz. Gatoya. Nze ndebe. Barabihanganye gatoya, sinzi impamvu ndebe itaza neza. Kanyimurira hano ndebe ko bikunda. Ndabona itaza, sinzi akabazo ifite. Reba indi iyo ari yo yose. Zoka cyangwa? Yes, nta kibazo. Rurabona te hatagara izuba iyo mu kindi rwuma rurahera, mu kindi rwuma rurahera. Umutima uteye muwanyiteka iyo ni wowe untera. Yo, nta wundi uteze kuzayicaramo, nta wundi uteze kuzayicaramo. Ngizo za benzi zije kumutwara, yo, kandi uwo mwana nta wundi ashaka, kandi uwo mwana nta wundi ashaka. Bana b'iwacu, bana b'iwacu, nta cyica nk'irungu. Bana b'iwacu, bana b'iwacu, nta cyica nk'irungu, nta cyica nk'irungu, irungu ry'uwakunze, nta cyica nk'irungu, irungu ry'uwakunze. Umuhungu yakunze umukobwa ye, umukobwa nawe aramukunda, ubundi umwasi aratera, umusore ajya ku rugamba, bari baramubariye, bari bamugeze bate aho uzogarukira tuzomuguha mubane, aho uzogarukira tuzomuguha mubane. Urugamba rurarema, rurarema yemwe, umwasi nawe aratera, ngiyi imyambi iragurutse, amacumu arakoba, wa mukobwa wandi umutima urasimba, amaganya aba menshi atangura kureremba, ati Mana iwacu, Mana iwacu, zokwama ndagusenga, ati Mana iwacu, Mana iwacu, zokwama ndagusenga, ngiye kwicwa n'irungu, irungu ry'uwo nakunze, ngiye kwicwa n'irungu, irungu ry'uwo nakunze. Umusore ngo ajye ku rugamba baho. Yashatse yafora umuheto bikanga, yatera icumu bikanga. Wa mukobwa wandi, umutima urasimba, amaganya menshi atangura kurere, ati: "Mana y'iwacu, Mana y'iwacu, uzukwama ndagusenga. Mana y'iwacu, Mana y'iwacu, nzukwama ndagusenga. Ngiye kwicwa n'irungu, irungu ryo nakunze. Ngiye kwicwa n'irungu, irungu ryo nakunze." Ubajye nyibuka, sinigeze mbona mama wambyaye. Namenye ubwenge mbona mbana na papa gusa, nkumva abandi bana bahamagara bati: "Mama ari." Ibyo nabyumva, umutima wanjye ukababara. Ibyo nabyumva, umutima wanjye ukababara. Nuko mbaza papa ni: "Mama wambyaye abahe?" Papa arasubiza ati: "Nyoko wakubyaye yaragutaye, yakunanye kera kera cyane ukiri muto, ngo ntashoboye urugo rw'abatindi. Yego we, ngo ntashoboye urugo rw'abatindi, yego we." Ndashimira papa we wanyitayeho nkiri muto, niwe wandeze akanoza imico myiza mu bandi igihe namurushyaga nkiri muto yarabyihanganiye. Wasangaga kubita hirya hino ashakira umwana we ubuzima bwiza, wasangaga kubita hirya hino ashakira umwana we ubuzima bwiza. Imana izafashe mama azibuke ko yasize umwana ukiri muto, azapfe no kuza kureba uko nsigaye ngana. Yego we, ngo azapfe no kuza kureba uko nsigaye ndirimba. Yego we, yonyine dukubitanye amaso ndanezerwa cyane we, ibyishimo byaba byinshi mbonye mama wabyaye. Yego we, gira imbabazi, gira impuhwe nyinshi mama z'ababyeyi. Yego we, ibyishimo byaba byinshi mbonye mama wabyaye. Yego. Ndizera ko rwose mwaryohewe cyane. Murazi ubuzi w'umuziki gakondo y'Abanyarwanda karahanyuze nyarwanda. Inzinza twinjijemo rwose, urumva ko biraryoshye cyane. Uyu munsi ntabwo biza koroha, ndizera ko abantu bataza kugira ikibazo cy'imbeho pe. Kirazira. Ugize ikibazo cy'imbeho, Nzinzi yaje byaba ari ibindi bindi. Kirazira. Ubwo rero mwabyumvise, twinjiye neza kandi mu kiganiro hahise yacu cy'uyu munsi. Nk'uko rero mwabisabye muri benshi, muti Nzinzi, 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 Nzinzi. Hari umwana we rwose yakunda guhamagara akavuga ati: "Nzinzi rwose, Nzinzi, Nzinzi." Noneho hari umuntu wambwiye ati, icyo gihe hari haje uwitwa Makenga Number One, aravuga ati: "Abo bantu bombi uzabampurizemo ari babiri." Bamwita Samusoni. Samusoni Makenga, umuvandimwe w'inshuti yacu rwose cyane. Bamaze no kuhagera ari benshi, reka bakwakire. Mwaramutse neza? Hano. Mwaramutse. We, muraho, muraho. Muraho neza. Nzinzi wa Nzinzi. Ndakumva nkakwikiriza. Amahoro, amahoro. Amahoro kuri twese. Uyu mugabo se? Karibu rwose, karibu rwose. Uyu mugabo ntiyaherukaga pe. Ariko ndakumva ye. Uzi igihe rwose twari twaragukumbuye pe. Dusangire amahirwe, ndaruhutse. Felix harya niko witwa? Warangiwe ni ubu ni Papa Fisto. Papa Fisto, ariko uzi ko ari byo. Ahubwo uvuga ngo kuki nkunda kubyitiranya nawe rero? Ntiwaherukaga nawe. Ntabwo naherukaga. Naragiye mu gushakisha hirya no hino, ariko Nzinzi, Nzinzi nari nkumukumbuye cyane pe, kazi kazi kazi. Nahageze rwose. Wa Nzinzi. Ndakumva cyane. Uri imfura rwose, usanga imfura. Impore. Ewana, ahahise hacu rwose ubu tugiye kubona neza, ubu ngubu nta rungu, nta mbeho. Nta mbeho, nta rungu. Kuri rwose ikaze, wumve ko tukwishimiye. Nze barokore. Rwose Maze n'ikaze yahageze, kugira ngo ni ikaze gusa. Ni ukuri turakwishimiye. Urakoze cyane. Urakoze cyane. Byawe ni byiza, uze kundebera serivisi kitwa Umugwaneza. Umugwaneza rwose n'agasozi bakarushora. Urakoze cyane, Papa Fisto. Urakoze cyane, turi kumwe. Ati nta mbeho, nta n'umuyaga uzantembana. Sinzi, abarokore bajyaga babiririmba. Mwaramutse? Muraho, muraho. Muraho neza. Igitondo cyiza. Kuri twese. Uwo mugabo nta wundi ukunda rwose, yaramamaye aho ari hose, ugenda wumva uraba rutamukunze, wumva rwose. Bayita akarabo gahumura di. Nakubeshye. Nta kabari winjiyemo ukaburamo iyo ndirimbo, ntabwo waba ukinywa icupa. Kada uherereye hese, uherereye hese ngo twumve ko bwabo rwose mumwitaho cyane? Oh, ko bicikiye, utikiye? Agiye rwose kandi. Turabaruta mukundwa, ni akarabo di. Akarabo gahumura neza. Iyo kamaze guhumurira abantu benshi rero cyane byo. pe. Waramutse? Mwaramukanye amahoro. Muraho neza, mubyeyi? Muraho, muraho. Ni amahoro? Ni amahoro. Ubu se hari imbeho iri bugere Kimironko? Sorry? Hari imbeho iri bugere Kimironko? Wowe nta mateka ufite. Izuba ngo nimutahe. Ryavuye se? Mpaciye ntarihari. Ubwo navugaga ku bijyanye n'imbeho Nzinzi agiye kutumara, nkumbe n'izuba ryavuye. N'izuba ryavuye, ari usohoka aracyitwa agasusurukora. Nzinzi wanzigiye nawe ubwo araza yongekanya n'iryo zuba. Agasusuruko gakwiriye hose. Ariko nta nubwo njye mwita Nzinzi wanzigiye. Ni Kamutumi. Come to me. Come to me. Come to me. Ariko reka nkubwire, muvandi. Yego. Imana ijya umuha umugisha, ikintu umukundira cyane ni ukuntu yaduhaye indirimbo nziza itwinjiza mu kiganiro. Buri iriya ndirimbo yo ntayumvishe, n'ikiganiro ntabwo ntumva neza. Rwose nanjye ntuza Kimbwira ko winjiye mu Yego, ni iriya ndirimbo rwose, nanjye ko ntabura se. Uko niko kuri. Imana ijya imuha umugisha. Urakoze cyane. Uraho, urakomeye, muvandi? Ndaho rwose, ndaho, ndaho, meze neza. Yego. Ndishimye cyane rwose no kubataramira. Ni ukuri. Ikaze, natwe turagutega yombi. Yego mubyeyi. Ibyo turimo byose ntabwo turi kure yawe, kandi ukomeze usigasire iyo mpano wahawe na Rurema. Nibyo rwose. Ndamushije n'abandi bavandimwe bari gutega amatwi iyi radiyo yacu. Yego rwose. Kandi ni ukuri nawe muvandimwe. Murakoze cyane. Gira amahoro, mbifurije icyumweru cyiza n'akazi keza, turi kumwe. Twese nsuhuriza na muzehe n'abo mu rugo. Yego. Ubu se guhamagaye, urakoze cyane. Yego, n'abaje kureba abakecuru n'abasaza ko baramutse amahoro. Nuko aravunyishije mama we yatirisa Kimironko rero, agubwe neza, arakoze cyane. Mwaramutse? Mwaramutse. Bwakeye. Ni ikibazo cy'amarezo. Ni wowe ugarutse? Ndagarutse, nakubwira ngo ndibureka. Karahanyuze se? Wabimenye neza cyane. Yitwa Karahanyuze w'iburega. Iburega ubwo ni mu majyaruguru. Mu majyaruguru. Mu majyaruguru, mu karere ka Rulindo. Nibyo rwose. Gusa rero kumubwira, uwo musaza yaramamaye pe. Ni uwa mbere akanikurikira. Kunda cyane. Rwose nibyo navugaga, akabari winjiyemo ukaburamo iyo ndirimbo uhita wisohokera. Bose abacuruzi barabizi. Cyane. Rwose uwo musaza umva Imana ikimuha umugisha, imuha ubumenyi rwose. Bakwiye pe. Murakoze Urakoze cyane. cyane. Nakomereza aho, twamuhaye ikaze kandi turabakunda, Radiyo Imanzi. Murakoze cyane. Mwaramutse neza? Mukomere, mukomere. Ni amahoro. Igikomero, mwaramutse neza? Ndombi koza amakoza mbere kugira ngo Ndakumva nkakwikiriza, komera komera, nkumburwa y'ikirenga. Ubu winjiye mu kirenge cy'abasaza, ejo bundi sinumva ngo urangije uku kwezi kwa bose. Cyane. Cyane. Ubu wanjye rero Rimwe inshingano z'urugo ntabwo wari uzizi. Ubu ngubu watangiranye nazo. Cyane. Ujya wibonera abasheshe akanguhe nawe tukakubwira uko zubakwa. Ugira ngo se sindi gutaguza mbasanga? Ku mujyi wa gitari numvaga ari tayari. Rero sinajya mu bintu byinshi, indirimbo zose zijya mu matwi zikankontorora. Ariko ijwi uraryumva neza na gitari birahura? Oya, ntabwo numva ijwi rimwe, numva amajwi menshi. Ntiwumva? Aho nyirakaga ntabwo ugira ijwi rimwe. Niko bimeze rwose, nanjye narumiwe. Ijwi rye riribumbyemo menshi. Menshi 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 utabasha kubara. Ahubwo ntabwo yabikoze, ubwo tuvuge ngo abahanga baravuga ngo ubwenge bwinshi nabwo ngo butera amakenga. Kubera ko hari ukuntu umuntu avanga indimi, abatazizi bakabaririza, ntibakabaririze kandi uhari. Kirazira. Ntibasobanukirwa n'ibyo urimo ukora, hanyuma nyuma yaho bavuge icyo batabashije kumva ngo icyo twavuga ntibaze kubaza wacu, ubundi babaze uhari. Nta turi kumwe kandi rwose hose. Urakoze cyane muzehe Yosefu w'Igikomero. Turi kumwe. Urakoze cyane muzehe Yosefu, ari Igikomero hariya hakurya. Alo, Radiyo Imanzi, mwaramutse neza? Muramutse neza Munyantore, muraho? Bwakeye neza Ingamba, bwakeye, murakomeye? Ate ni amahoro rwose, ameze neza. Mu karere ka Kamonyi akazuba n'akabura biravangavanga. Byose biraboneka, ibishyimbo bimaze kuba byiza rwose. Nzinzi wazigiye, muraho neza nta? Muraho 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 se. Yego Nzinzi we. Icyumweru cyiza. Yego, nawe icyumweru cyiza, twakwishimiye kwitabira ubutumire. Nibyo rwose. Ndumva uri basusurutse rwose, nta mbeho, nta mbeho. Umaze iminsi uri mu kwa buki, twajyaga tubyumva. Iriya foto mbona iri kuri WhatsApp yawe, uriya niwe madamu wawe? Ubu niwe rwose, akarabo gahumura, niwe matako abasha inkandara. Rwose rwose. Niwe mugore w'umutima. Rwose twabyishimiye. Nibyo rwose. Twabaye ikaze kandi turi kumwe, ntabwo twabatereranye. Yego. Urakoze Yego. cyane. Yego. Arakoze cyane ku bw'Imana w'ingamba nawe yavuze ko duteye iteka. Zeru w'imisheri yabaye ikira bamubyize zeru w'imisheri. Alo, Radiyo Imanzi, mwaramutse neza? Naramutse, munyana. Amahoro. Ni amahoro, ni amahoro masa. Yego rwose. Bageze Igicumbi, Rutare. Kwa Tewo. Abantu b'i Rutare rwose. Bande bwira nzizi ngo agusurize ba. Umva nsurize Jani. Ako kana, ako kana. Unsure Jani rwose, umanuke nushaka ugere hariya mu Muyanza. Manuke ngere n'Ikigoma kwa Donald. Ntiwumva se? Amakuru arayafite. Aho niho bibera, niho insengero ziri. Sinzi, turiziranye. Niho bibera. Umva, reka nze mbataramire rwose, twiyibutse bya Ngwino, ngwino, ngwino. Impore, impore. Abasaba turi kumwe. Koze cyane. Igicumbi menya hagira inshuti nyinshi cyane. Gicumbi yose. Ni nko mu rugo pe. Rurindo, za Kisaro. Mbateye yambu rwose, abantu bariya za Ngondore. Hariya hose ndahagera, nkagera hakurya iyo ngiyo rwose ku Murindi. Nsuhuza umusaza bita Mageza. Ni umutaramyi wanjye. Okay. Ngira ngo rero kafuruzuke kaje gukunda, harimo tubiri, naje kubona kamwe. Ntiwumva? Noneho twongere tuzamuke. Uyu munsi ntabwo twicisha abantu irungu. Cyane. Insanganyamatsiko uyu munsi ntayihari rwose, babyumve. Turabyina mpaka, ndetse n'umwanya wo gukubura urukweto turaza kurukuba, yaba mu Kinimba, yaba hehe hose. Iya tariki ngiyi irageze, twiyemejeho kubana. Yo, ni umugisha w'Imana kubona umugore nk'uyu, ni umugisha w'Imana kubona umugabo nkanjye. Kuki ntabyerura ngo mbibwire ababyeyi, mbisinyire mu rukiko? Uri umugore w'umutima, uhaye umutima wanjye. Uri umugore w'umutima, nguhaye umutima wanjye. Erega urukundo ni nk'uruyuzi, uwo rushatse n'ukuri ruramusanga, agasabwa n'ibyishimo n'impumuro y'urukundo, agasabwa n'ibyishimo n'impumuro y'urukundo. Kuki ntabyerura ngo mbibwire ababyeyi, mbisinyire mu rukiko? Uri umugore w'umutima, uhaye umutima wanjye. Uri umugore w'umutima, nguhaye umutima wanjye. Byatangiye kera, dukundana tukiri bato. Yo, none urukundo rurakuze, twiyemeje kubana. Urukundo rurakuze, twiyemeje kubana. Kuki ntabyerura ngo mbibwire ababyeyi, mbisinyire mu rukiko? Uri umugore w'umutima, nguhaye umutima wanjye. Colette, uri umugore w'umutima, nguhaye umutima wanjye. Yehe yeye, mwana wa mabukwe, nukuri ufite igikundiro. Urukundo ngukunda ufite imizi, ndabizi. Mwana wa mabukwe, ufite imizi, ndabizi. Rega urukundo ntirworoshye no kuruhuza, ibyo binanira benshi, ariko urukundo ngukunda ufite imizi, ndabizi. Mwana wa mabukwe, rufite imizi, ndabizi. Erega urukundo ntirworoshye no kuruhuza, ibyo binanira benshi, ariko urukundo ngukunda ufite imizi, ndabizi. Mwana. Mwana w'amabukwe rufite imizi ndabizi. Wowe zuba, zuba ryanjye rirasira iburasirazuba, imira imira imirasire yawe yirukane umwijima, umucyo utahe mu mutima wanjye. Uragaho uragaho ruri mutijima, inseko yawe iragahora igihe. Njye ntarakubona nasaga nkaho nari ndi mu mwijima, iminsi yanjye yahoraga imeze nk'iyo mu kibunda, none ubu ngubu ijuru ryarakeye, umucyo watashye mu mutima wanjye. Uragaho uragaho ruri mutijima, inseko yawe iragahora igihe. Benshi bifuza iyo nseko yawe ariko bakayibura, yewe ndahirwa unsekera neza ubikuye ku mutima. Urukundo nkunda rukabye witinya, umucyo utahe mu mutima wanjye. Uragaho uragaho ruri mutijima, inseko yawe iragahora igihe. Ndamagana ibicu byakwitambika hagati, aho kubicutsa bigire manyinya maze bigwe nk'urubura. Ibyamagane bigende byohe bikinguruke ubuzima bwacu, naumia moyoni juu ya uso yako na roho yako safi, nataka kukosa ikibaza maneno ya watu, nasikia kweli nataka kulia. Wewe tunapendana, tunapendana kwa ndugu zako hawatake nifike kwenu, mimi tafanyaje nionane na weye? Ufanye uje haraka uniponeshe roho yangu, mie takupatia chochote uwezaka. Ufanye uje haraka uniponeshe roho yangu, mie takupatia chochote uwezaka. Wololo nikose dada, nataka mwingine wapi wa roho safi kama wewe. Hakuna tabu, wakipenda waseme watachoka, mimi ni wako siwezi kukuacha. Niko se dada, nataka mwengine, wapi wa roho safi kama wewe. Ireka mbabwire nihebeye ubarusha imico myiza, akaba ingenzi mu bakobwa, namutoranije mu bandi kuko abarusha uburanga, akabahega mu muco nyarwanda. Urabaruta mukundwa, umutima wanjye nawuguhayemo icyicaro, iyo uri mu bandi ugaragara nk'ururabo ruhumura neza, ngasabwa n'ibyishimo. Iyo uri mu bandi ugaragara nk'ururabo ruhumura neza, tugasabwa n'ibyishimo. Ibyo nza gukunda nguteteshe, twikinire tayare, bagire ngo uri mubyara wanjye. Ibyo nza gukunda nguteteshe, twikinire tayare, bagire ngo uri mubyara wanjye. Disi Koleta urakarabo gahumura, ingasabwa n'ibyishimo. Iyo uri mu bandi ugaragara nk'ururabo ruhumura neza, you are my number one. Urabaruta mukundwa, umutima wanjye nawuguhayemo icyicaro, iyo uri mu bandi ugaragara nk'ururabo ruhumura neza, ngasabwa n'ibyishimo. Iyo uri mu bandi ugaragara nk'ururabo ruhumura neza, you are my number one. Radio Imana. Manuka ujya muri jaride ya radiyo Imanzi, uzahasanga ururabo rwiza. Fungura radiyo Imanzi, indirimbo nziza zose ndazigutuye. Bebe geza gukunda nguteteshe, twikinire tayare, bagire ngo uri mubyara wanjye. Sweet bombo, inyange barusha kwera, uri impano nagabiwe. Urabaruta mukundwa, umutima wanjye nawuguhayemo icyicaro, iyo uri mu bandi ugaragara nk'ururabo ruhumura neza, tugasabwa n'ibyishimo. Iyo uri mu bandi ugaragara nk'ururabo ruhumura neza, ugasabwa n'ibyishimo. Nzinzi wanzigiye.